ariko icyo nabwira urubyiruko cyangwa abandi bantu ibyo ari byo byose usibye n'ibi ngibi bajye bamenya gusesengura gusa bajye bakoresha social media bakoresha media zarizo zose bige communicate vugane n'abantu aho bashaka batanga amakuru bahara gushyirwa ku mbuga kuzana gutera ibibazo kurusha nicyo ibindi byo ari padiri cyangwa undi muntu abantu babaho uko babayeho ntabwo twabuza babayeho nabi kubaho nabi mu buryo bw'imico nk'iriya ariko twakangurira abantu ushobora kumenya ikibi n'icyiza bakabitandukanya kuko birabafasha mu buzima bwabo bifasha no mu buzima bw'abandi ibyo nicyo navanamo stress ubundi hari abayitera gusa umuntu akagira stress ntayo iturutse abafite akazi abantu bafite akazi ibyo nibyo akazi abantu benshi bagomba kuba bafite akazi ari ubwo nyambigira ikiganiro nkabwira nk'abantu tuganira ibikwiye kuba byarakozwe abo tuganira ku buryo bw'akazi abaza iki byarakozwe ntibyakozwe bagatangira kumbwira ko bihanganire ntibyakozwe baribagiwe cyangwa byagenze bityo bafite imvugo ndende ntabaze ariko se ko mbona buri gihe koko muba muri ku kazi ndetse mutaruhuka umuntu bikanakugaragaraho ko wakoze hanyuma ni ibihe wakoze byatumye udakora ibi ngibi kandi nibwiraga ko ibi ari byo byangombwa bibanza ubwo bikakwereka ngo kugaragara ko ukora ntabwo bivuze gukora cyangwa se ntibivuze gukora ibyo ukwiye kuba ukora ahenshi rero naho stress ituruka mwese mubigenza bitewe stress uko umuntu abigenza ufite inshingano zawe uko zisumbana ukwiye kuba uzi ugahera kuri ibyo byo hejuru naho iyo ugiye ugafata icyo nta musaruro ariko uvanamo stress ariko iyo ukora ibintu iki ndetse wakigeraho kikakugora ukabona ko nta bundi buryo ukaba ugishyize iruhande gake ugashaka ibyangombwa byari bibuze ukajya ku bindi ugakomeza ukaza gusubira kuri bya bindi niba habonetse ariko ukomeje ku kintu kimwe udafitiye ubushobozi buhagije cyangwa ubona kitari buguhe umusaruro ariko ugakomeza aricyo urwana nacyo nta kiri buvemo ariko uragira stress ariko iyo bihaye umwanya kugira ngo bigende neza uko bigenda bisumbana kunaniye cyangwa ibyo utashoboye ukagishyira uruhande gato ugakora ikindi ukagerageza ikindi ukagera aho ukigeza ukabishyira ku murongo nta stress nyinshi ivamo icya kabiri hari icyo ubona cyavuye mu bikorwa ariko hari ibindi rero birwanya stress icya mbere ni siporo iyo ari yo yose hari abo kugenda gusa ukagenda ibirometero bingahe kugira ngo umubiri wawe amaraso agende neza ibihaha byawe bikore neza hari uburyo bwinshi bene siporo zitandukanye rero kubaka umubiri wawe bibona abantu baterura ibyuma cyangwa iki iyo ubikoresheje neza bikomeza muscles z'umubiri inyama z'umubiri gukora siporo ni ngombwa ukabigirira gahunda ikindi
n'ibyo ugaburira umubiri wawe. Gufungura buri kintu cyose ugafata ibi byose hari abavuga ngo niho babiboneye aho rero ariko hariho n'iyo wabibonye ari bibi ukwiye kubyirinda. Burya inda utanagaburiye iguha ubuzima bwiza kurusha iyo wagaburiye ibibi mu gihe ushyizemo ibintu bibi mu mubiri bikugiraho ingaruka byanze bikunze. Ibyo abantu bafungura rero bagaburira umubiri wabo nabyo abantu bakwiye ni nko guhitamo. Ushobora guhitamo kunywa amazi cyangwa kunywa inzoga. Nabyo byarazamutse, abanywa agatama barazamutse. Barazamutse bakura hehe se ibyo? Kwanza inzoga nyinshi ziragurwa. Bazakubwira ngo ntibabona icyo bafungura ariko bakabona ay'inzoga, nabyo hari kutavugisha ukuri nyine. Aho guhitamo kunywa inzoga kandi wabwiriwe kuke y'amafaranga utayahitamo gushaka icyo ufungura ntubwirirwe. Urumva byose biterwa no mu mutwe w'abantu. Stress rero, hari stress nyayo nyakuri abantu bagira mu buryo busanzwe birumvikana. Niyo waba wakoze biriya byose navuze abantu bagomba gukora, ntibyakubuza stress rimwe na rimwe nyine y'akazi cyangwa wahuye n'ibyago udafitiye ubushobozi bundi buza kuba, ibyo byatera umuntu stress. Ariko hari ibintu bimwe bizwi wagira utyo ugashyira ku ruhande bikakugabanyiriza stress ikagabanuka. Ni ukuruhuka, gukora siporo, gushaka umwanya wo kuruhuka, ntabwo kazi gusa. Noneho kuri jye uko warumbajije, siporo ndayikora, mpitamo ibyo mfungura, ntabwo mpfa gufungura ibibonetse byose. Navuga ko n'izi za alcohol zica abantu, keretse umunsi mukuru cyangwa naje iwawe ukanzimanira, nshobora gufata ikirahure kimwe cyane. Ibindi akazi kanjye, amasaha akazi ndagakora uko mbishoboye, ariko ngira n'umwanya wo kuruhuka, njya muri izo siporo cyangwa nkaganira n'abantu, kubona umwanya w'umuryango wanjye. Mu by'ukuri hanyuma ariko ikindi kigoye gusobanura, sinzi ko nanjye nubwo ngiye kubivuga, hari ubwo ikintu mu mutwe kitakuremerera bitari ngombwa. Ibibazo birahari, ni byinshi, biraremereye. Hari n'ubwo mba nzi ngo ni igihe bireba ngomba kubikora, ariko aho kujya muri panic mode ngo mvuga uti noneho you calm down, ugatuza